Bite papa? Umeze ute? Meze neza. Uvuye he mwana wanjye? Nibe data we, nari mvuye gutereta pe, na wa mukobwa namuteye inda. Uko Gasana. Ugize ute? Ewe data we, Wamuteye inda? None niwanyemeye ikibanza cya hano hepfo se. Wayimutesa ishoti? None ko wavuze ko uzanyubakira nari kubigenza ute? Yesu wabambwe nkabambuka. Ahubwo reka nicare tubiganire. Icara umbwire ngo wagize ute? Namuteye inda. Wayimuteye? Ewe data, wari uze ko inanga zanyume mu mugongo nayo. Wayifashe mu ntoki se urayimujugutira? Ehe. Ukuntu wajya guta ntabyo uzi se. Usunika se nk'uhaga igare? Uhaga igare. Wabyigishijwe nande mwana wanjye ko umugore wanjye amaze imyaka myinshi apfuye? Wabyigishijwe nande? Reka nkubwire papa, uri kubona ko tuba mu kazu kangana nka tuwarete. Eh. Uri kubikwamba ndi kumva. Yesu wabambwe, dore ibyo nikururiye, dore ibyo nikururiye. Ujya se uri kumva? Imba ndi kumva. Imba nzi ko wasinziye. Ewe data we, ntabwo nasinze, ari amazi gari kunyanyagira ukagira ngo ni robine bari kugira. Yesu wabambwe, tabara itorero, tabara. Ubu nawe bigiye mungana cyane. Ewe data, papa nabikoze nende wenda nzanga umuntu. None ubwo biragenda gute? Ewe data, ikibazo ngiye kwipimisha nisanga nanduwe, nduwe nta n'agakingirizo nakoresheje. Yewe dore Nisanga ishyano, dore nanduwe nyine. Yewe dore ishyano, dore ishyano, umugore wanjye we wansigiye iki we ngo ubu nta nibwo ugitinya sida kweli? Sida ntabwo nkitinya. Nese ko itica ko bazanye Viagra ibiki n'ibiki, hajya Viagra igikora iki papa? Ngaho da uyu mwana n'akatazaza zakazana Viagra nawe urayizi. Akumiro n'uwo musuzi w'ifundi. Akumiro n'abavunji mwakunuko yahandura. Nakumiro muri burende mbarahe mama. None se papa wajya usobanura ibintu ukuntu bimeze? None se nkubaze. Viagra nyitiranyije n'agakingirizo. Uyu munsi ni umunsi wo ku cyumweru. Uba wagiye gusenga. Kuki utagiye gusenga ukajya muri ibyo bintu? Mbese uwo muntu, uwo mukobwa ni uwa? Hanyuma si ibyo bintu biryoshye no gusenga urusengero bihuriye he? Ngaho uwo muntu ni uwo mukobwa ni uwa he? Nuko Agasana arahe. Yesu we, barashize baramu. Maze twanabikoreye no muri salo. Twabikoreye muri salo. Yesu we, iwawe. Ikibazo nuko n'ababyeyi batafashaho. Iyo bafata twari gutanga ya nka y'ubukwe. Ngaho jya unyumve. Ubu urabyitwara, ubu ugiye kurera nawe ukiri umwana koko? Cyangwa uwo ni umuzigo mushizeho njye na leta? Si umuzigo mushaka kudushyiraho? None iyo ubyara bakeya se? None ariko dore ishyano, dore ishyano, dore ishyano. Kuki utabye budashoboye kurera se? None se ubwo usambana ukaba uteye umukobwa wawe bivuze ko wari wabura? Ese papa ndasambanye kandi nteye akabariro, ntabwo ushaka umwuzukuru se uzagusangira? Ndamushaka nibyo mwana wanjye, ndamushaka, ariko se mushaka mu buryo bwemewe n'amategeko cyangwa se n'Imana yemera? Uwo mwana ni ikivume, uzavamo ni ikivume. Papa reka njye nkubwire, nubwo wagira uwe, nubwo wanyigisha uriya mwana, ntabwo njye ntabwo namwe. Umva rero nkubwire mwana wanjye, saha izi ndi umubyeyi, reba imvi zanga baye uruyenzi. Uri umwana wanjye ariko ndagukarabye, ndagukarabye, kandi ikindi mbivuge n'umuzimu wa nyoko ubyumve. Uri kumva? Umuzimu wanjye? Wa nyoko ubyumve. Ndagukarabye, mvumye, ndavumye, ndavumye, mvumye umunsi twamenyaniye yonge nawe, sibyo? Uwo munsi ntuzigera ubona umucyo w'izuba, uwo munsi ntuzamurikirwe n'ukwezi, uwo munsi imvura ntizagwe, kandi uwo munsi ntazagire icyiza kigubamo na kimwe. Papa utangiye guhanura mama se? Cyangwa uri kumuvugaho nawe? Waretse aho yiryamiye akiryama. Umugore wanjye ubyumve, ubyumve, umwana wawe arananiye, arananiye, arananiye rwose. Naringize Imana akuze, ngiye kumutera inkunga kubaka akashaka urwe rugo akatangira ubuzima bwe, none ateye inda. Niba akuzanira uwo mwana uzamushyira, uzajya wiga umwikoreye, urara umwikoreye, umurye. Umva papa. Nawe akurye. Umva papa, nakubwiye ko ushaka kukuzukuru, sibyo? Ushaka kuzukuru. Ndashaka uburigwe, ndamushaka se abuzukuru nawe nabuze? Ntabwo mwanya baba, ntabwo mwuzukuru, ndashaka uburigwe. Ahubwo ndakubwiye ngo ariko waguha igihano utazasubira. Uwashaka igisura iyo mboro nkayibabura ntizongere guhuhuta. Nta soni, ubu nta soni, umwana ataramera n'ubwanwa. Ewe da, dore ibibazo. Reka Dore nkubwire ibibazo. papa, nuko ndi kumva ndi bukubabuke mu gitondo nijoro, ndi bugupfura izo cakwa. Uragira gute? Izo cakwa ndazipfura n'imisatsi yo hasi yose nyikateho. Eyi unca ubugabo sha. Ndabuca nyine. Okay. Kuko ibyo umbwiye birahagije, urandakaje. Hanyuma se nkubaze, umugambi ko mwumvishe ngewe kutarumva uwanjye? Hanyuma wowe uvuga uwawe. Ntabwo nakubwira kuko ni iyobera ritagatifu. Ibyo urakora nakwiteguye, uraza nuza nawe urasubiraho nabi. Nta soni iba ubu yagushyushya, iyo ufata amazi ukayashyushya yamara gutabuka. Ugakoza miliyoni ndi yawe. Hanyuma si Umushyuko n'amazi bihurira. Umushyuko ukagaragara. Si amazi numvaga ngo uri kumera y'uwo mukobwa. Ariko njya nkukopera nyine nyumva ukuntu ubigenza. Njyewe impamvu mbikora, mfite aho nshingira mbikora. Icya mbere cy'umugore wanjye Imana yampaye yaramwigaruje. Ubwo bivuze ngo yamumaye yahubutse. Yamubaye Kuko wahubutse. yaba itarahubutse. Ujya no kumushaka warahubutse se? Nyine urumva Imana yagiye kumuma yahubutse. Iyo idahubuka ntabwo yaramwigaruje. Okay. Urumva yabonye bidakwiye.